mu buzima tubayemo cyangwa se tubamo bisa nkaho nta makuru ahagije duhora dufite atumenyesha uburyo ubuzima bwamera neza. Inyiko ndetse n'ubushakashatsi biravuka buri munsi, ariko se ni bangahe tubikurikirana tukamenya ibyo ari byo? Nk'ubu se wari uzi ko igi ry'ibitunguru uba wirinda indwara nka kanseri, ndetse si ubwoko bwayo bumwe ahubwo uba ugera kuri bubiri, kandi wabona ufite cyangwa se ujya ugira impungenge za diyabete ufite ibitunguru bikuzengurutse biri no mu kuborera mu nzu iwawe cyangwa si wanyu. Bimeze uko nguko cyatse naguseka nakahari n'uko utarubizi. Noneho reka mu minota 8 y'iki kiganiro tuvuga ku mimaro 9 y'ibitunguru ahanini by'umweru. Ese mwiri Mugisha twagiye n'ubumenyi bw'uyu munsi. Ibitunguru dusanga biri mu muryango umwe na tungurusumu. Si bitunguru byagiye bihuzwa cyane n'imimerere myiza y'ubuzima gatozi bw'umutima, kugenzura isukari yo mu maraso ndetse n'amagufa ameze neza. Ni ukuvuga ngo niba nta n'ibyo mwari muzi, ni kuva kera ibitunguru bikoreshwa mu kuvura bumwe mu burwayi butera uburibwe bw'umutwe, indwara y'umutima ndetse n'uburibwe bwo mu kanwa. Gusa ikibazo iteka cyahoze ari ese byose bikorwa gute cyangwa se bikora gute? Iki kiribwa cy'ubwoko bw'imboga cyifitemo vitamine C, intwaro yo kwizerwa uramutse wifuza ubudahangarwa bw'umubiri bumeze neza, ndetse ni nziza mu gufasha kwizana k'umubiri kwihuse igihe wangiritse. Ndetse ni vitamine, iyo ni vitamine C y'ingenzi cyane mu kurinda kwangirika k'utunyangingo. Utunyangingo tw'umubiri dukunze kwangizwa na bimwe mu binyabutabire byo twakwita ko biba bidashyitse bita free radicals. Nguko vitamine B nayo tuyisanga mu bitunguru. Iyo vitamine B dusangamo amoko y'iyi vitamine arimo mu bitunguru nagera kuri abiri, ariyo folate na B6, zose z'ingenzi mu gukora ingufu z'umubiri zivanwe mu biryo twariye, ndetse ifasha mu gukora insoro z'amaraso ndetse no mu mikoranire myiza y'umubiri n'ubwonko bwawe. Ibitunguru dusangamo ikinyamutabire cya potassium, nyamara uyu munyungugu abantu batagira ingano bawufite ari buke mu mibiri yabo kuri iyi si uyu munsi. Urugero rwiza, impuzandengo y'iki kinyabutabire ifatwa n'Abanyamerika iri hasi ya 1/2 kuyo bagakwiye kuba bafata umunsi ku munsi. Iyi ni ingano ingana na miligaramu 2,700, niyo twagakwiye kuba dufata twese. Ugukora kwiza k'utunyangingo, kugenzura ibisukika mu mubiri cyangwa se fluid balance, imikoranire myiza y'impyiko cyangwa se imikorere myiza y'impyiko ndetse n'imitsi, byose bikenera iki kinyamutabire ni potassium kugira bigende neza. Mujye ibitunguru nyabona. Hari ibyitwa antioxidant, aho uzabyumva hake cyangwa se henshi bizaterwa. Ibyo tubisanga mu bitunguru ndetse na bimwe mu binyabutabire bigabanya ibyitwa cholesterol, ndetse na bimwe mu biba bigize ibinure bizwi nka triglyceride, byose tubisangamo. Dusangamo antioxidant zishobora kubigabanya ibyo ngibyo. Nguko uko igitunguru cyisanze gishobora kukurinda indwara y'umutima, wenda nacyo ntabyo kizi ariko kikakurinda. Gusa icyitonderwa ni uko kizwiho no kugabanya ukuvura kw'amaraso. Nubwo bavuga ko byaba ari byiza ku muntu udafite igisebe cyangwa se utari guhura n'ibizazane byo gutakaza amaraso, kuko amaraso yatangira kugenda neza nyine nawe urabyumva amaraso atavuze. Ariko mu gihe ufite ikibazo gituma uva amaraso, ugomba kwirinda kubirya cyane kuko ushobora kuva mpaka gupfa. Ibitunguru byakurinda kanseri, ubuse noneho murajya hehe ku gitunguru kirinda kanseri kandi mukaba mwaranze kukirya? N'abakirya bakaba babikora bitonganya. Kurya ibi biribwa byo muri ubu bwoko, ubwo ni tungurusumu n'ibitunguru, byagiye bihuzwa n'ubushobozi buhambaye bwo kuba byarinda kanseri zirimo iz'igifu, amara ndetse n'igice gihuza amara n'umwobo usohora ibikomeye. Iyo turi hamwe tutajyana na buri umwe wese, ubwo ni muri tuwarete. Byose bitangirana no kuba igitunguru gifite bimwe mu binyabutabire bya sulfine ndetse n'ama antioxidant ya flavonoids. Urugero, ibitunguru biduhereza onionine A cyangwa se onionine A, ikinyabutabire cyifitemo cya kinyabutabire cya sulfine. Iyi niyo nine byagaragaye ko igabanya ukwirema kw'ibibyimba ndetse na kanseri y'ibihaha mu bushakashatsi bwakozwe. Nyamara ibibyimba kenshi iby'ubundi bivamo kanseri. Hanyuma ya onionine yongeyeho fisetine ndetse na quercetine, ariyo ma antioxidant yo mu bwoko bwa flavonoids, nayo ashyira ku kigero cyiza cyangwa se cyo hasi imikurire y'ibibyimba. Mu gutangira twakomoje ku kuba ibitunguru biringaniza isukari mu mubiri, ahari mugira ngo ni ugutebya. Gusa ntago byaramaka by'inkuru,
ubushakashatsi bwakorewe ku mbeba. Urya imbeba zijya guhura neza neza n'umuntu mu miterere indani. Muri ubwo bushakashatsi byagaragaye ko imbeba zari zirwaye diyabete zagaburirwaga nibura ibiryo bigizwe na 5% by'ifu y'ibitunguru. Byagaragaye ko mu byumweru nibura 8 isukari yari isigaye itakimeze nabi ndetse zimeze neza ugereranyije na ngenzi zazo zitabiriye. Christine twavuzeho hejuru nikorana n'utunyangingo tw'umumara mu rwagashya ndetse no mu mitsi no mu mwijima, hanyuma isukari ikamera neza cyangwa ikaringanira mu mubiri. Uburemere bukwiye bw'amagufa nayo ni ingingo utabura kuvugaho uramutse uri kuvuga ibyiza by'ibitunguru. Harimo umunyigo yakoreye ku bantu igaragaza ko nibura abantu bo mu kigero cy'abakuze baryaga ibitunguru kenshi, byagaragaye ko bagabanyaga cyangwa se babaga bigabanyiriza kuba bavunika ahagana mu matako byoroheje ugereranyije n'abatarabiryaga ku kigero kingana na 20%. Icyo kigereranyo babarushagaho. Ibitunguru bizwiho kurinda tumwe mu dukoko dutera indwara mbi cyane nka korera, ndetse byagaragaye ko gifite ubushobozi bwo kurwanya agakoko ka vibrio koreraye nawe muzi ibyo aka gakoko kakoze hatari hake kuri iyi si. Hari bizwi nka prebiotic biboneka mu bitunguru. Ibi ngibi ntabwo bigukorwa neza n'umubiri. Prebiotic zishwanyaguzwa byonyine n'udukoko two mu rwungano ngogozi twonyine. Kurya ibiryo byifitemo prebiotic byongera umubare w'udukoko nka lactobacillus ndetse na bifidobacteria twiza mu rwungano ngogozi, ndetse ifunguro ririmo probiotic nyinshi ryongera imyunyurizwe myiza y'ingo mu myunyungugu nka calcium, umunyungugu unakomeza amagufa muri rusange. Bisa naho ibitunguru mu ifunguro ryacu ari indirimbo twakabe kwa turirimba mu majwi yose uko arani tuzi muri korale iririmba neza mu rusengero. Ntuzibagirwe na rimwe ko ibitunguru bishobora kukurinda indwara y'umutima wabishaka utabishaka. Pfa kubirya ndetse wabirya ukabirya neza bikaba akarusho. Uyu munsi wakoze ibiganiro bya Tire Montagne Rwanda by'umwihariko ikiganiro Menya Byinshi kuri YouTube. Reba ahagana munsi iyi video ukande link ihari, nurangiza utegereze gato uhite ukanda ahantu hasa n'umukara handitse ijambo subscribe, ubundi ntujye ucikanwa n'ibiganiro byacu byose. Ndetse ibiganiro byacu byose uzajya uhita utangira kujya ubibona ako kanya buri uko tubishyizeho ako kanya. Ndetse mwere Mugisha naho gutaha.